So dutekane. Aha nari ngiye gutekera umuhungu wa mabukwe, aha ngaha umukobwa wanjye yari ari kuncanira imbabura, nari ngiye gutangira guteka. So nakoresheje uturayi dukase uko, karoti, pavuro, ibitunguru, amagi, tungurusumu, puwaro ndetse n'udusereri n'utumagi tubiri n'agasosi tomate. Aho nari nshyizeho amazi y'amakaroni, hari ukubanza nkayabiza. So aha ngaha amazi yari amaze kubira, amazi yari amaze gutungana, ubwo icyari gisigaye ni ugutangira gukaranga. Aha nari nshyizemo amavuta, ngiye gutangira gukaranga, nshyiramo za karoti zanjye, nirinda ko zishya, nirinze ko zishya rwose kuko nari ngiye kuzitogosanya n'amakaroni, ahubwo mpita ntangira kunagamo ibindi birungo, udutunguru, nshyiramo bya bitunguru na pavuro, nshyiramo twa dutunguru na pavuro, ndaguma ndakaraga, ndakaraga kabisa, ndabivanga, ndabivanga neza, ariko ndi kwirinda ko byaza gushya cyane, nirindaga ko byaza gushya cyane, ndapfundikira. So ndabireka akanya, ndeba uko byifashe, ndeba uko bimeze nyine, ndeba ko byahiye uburyo nashakaga, nshyiramo udusereri, twa dusereri n'udupuwaro n'udutungurusumu, mbishyiramo nabyo ndavanga, ndavanga neza. Aha byari bitangiye no kuzana agahumuro k'udusereri, udutungurusumu, agahumuro kari gatangiye kuza kabisa. So nahise mpfundikira rero, aha ngaha nari namaze gushyiramo sosi tomate, nashyizemo ya mazi yacu twabijije, ubona ko ibintu ari munange. Nari ngiye guhita nshyiramo ya makaroni yacu, amakaroni ndayavanga neza, ndaguma ndayavanga kuko ukuntu amakaroni iyo utayavanze neza ashya asa nkaho ari gufatana, ukabona uruhande rumwe yagiye afatana, ahandi yagiye afatana, ukagenda uhura n'udukaroni twagiye dufatana ukuntu. So rero nari ndi kugira neza kugira ataza gufatana, kugira ataza gusaba amakaroni yagiye afatana gutyo. So ni uko nguko byasaga rero, ngiye kubiteka, urabona ko byari bitangiye kugenda bizana agasura rwose. Aha ngaha amakaroni yanjye yari yahiye, urabona ko asa neza kabisa, amakaroni yari yahiye, urabona ari gusa neza, tuguta neza pe, urabona ko dusa neza dufite, warya kabisa. So aha ngaha rero icyari gikurikiyeho, nateruyeho ya makaroni yanjye, maze guteruraho amakaroni nshyiraho agapanu, nshyiramo amavuta, nshyiraho bya birayi byanjye, twa turayi nakweretse dukase ari duto dutoya kabisa, nahise nushyiramo ndadukaranga. So muraza kwihangana ndi mushya kuri YouTube, hari ibiri kugenda bincanga, guteranya amashusho, ariko bizagenda biza gake gake, mushyigikire, mundebe, mukore like, share, comment. So aho ngaho ibyo birayi byanjye byari bihiye, ndi kubyarura, urabona ko mu guteranya kabisa ndi umutsutsu, kugenda nteranya nabi ariko bizagenda biza. So aha ngaha rero ibirayi byanjye nabikuyemo, nshyiraho ya panu ishyushye n'ubundi yari igishyushye, nshyiramo amavuta make cyane, ntabwo yari menshi, nsukamo ya magi yanjye rero, nsukamo ya magi ndabivanga, icyari gikurikiyeho ni ukubivanga, ya magi yacu ndayavanga, ngenda ngaragura, ntabwo nashakaga ko ashya afatanye nk'umureti, nashakaga ko atandukana. So rero nagumye nkozamo umwuko kugira atandukane, ataza gufatana. Urabona ko ya magi nuko yari ameze, ntabwo yafatanye, ahubwo twari tugiye dutandukanyemo gake gake. Nshobora kugenda dukaranga neza, ndadukaranga ubona ko bisa neza rwose, ubona ko dusa neza tunateye apeti. Aha nashujeho ya makaroni yacu, nza gusubizaho ya makaroni yacu, cyari gikurikiyeho kuko nari ngiye guteka amakaroni avanze n'umureti, avanze n'ibirayi, nahise nsukamo ya magi yanjye, ya magi yanjye nakarangaga yatandukanye adafatanye, nahise nyasukamo, ndagaragura, ndagaragura rwose neza ubona ko dusa neza, urabona ko ari ibiryo biteye apeti. Nahise nshyiramo rero bya birayi muri rwa ruvange rwanjye, twa dukaroni turimo pavuro, turimo udupuwaro, turimo udukaroti, nahise nshyiramo n'ibirayi, urabona ko bitangiye kuzana agasura kambye, bitangiye gusa neza. Ushobora kubiseguraho rwose, urabona ko ubutsutsu burimo, ubutsutsu ntabwo burashira ariko ni mu gihe gito biragenda biza. So natangiye kugaragura neza, kugaragura neza rwose, urabona ko bisa neza, nuko amakaroni yanjye asa, nuko amakaroni yanjye ari gusa, urabona ko dusa neza, birasa neza kabisa, ateye apeti, utwo ni udusereri nashyizeho hejuru, urabona ko asa neza rwose. Aha rero njye nari ntangiye kurya, mumbwire apeti, urabona ko ibiryo byari biteye apeti kabisa. So mumpe like, share, comment, birantera courage, comment zirantera courage, ni ukuri munshyigikire, ubutsutsu nabwo mwihangane ni mu gihe gito cyane buraba bushize, turaba twabaye abansiye.